stade yabo y'igihugu atubuno no kwidagadura ariko nabo amenye ko iyo stade itandukanye n'umufana bazaga muri ka gasentetike amufana buryo ariko se ntibahora bakeneye imbere iwahe eh uwaza mareke byo wabiko bamenyereye imiriro yari bamenyereye imiriro none nawe urazana uraza n'uturiro twawe bamenyereye inkuba nawe urazana imirabyo ndiko ubwo rero urongo ibyo tuzakomeza kugenda tugaruka kuri iyo myiteguro y'uwo mukino wa APR ndetse n'ikipe ya Pyramide ngira ngo tuhate twerekeza muri Rayon Sports twerekeze muri Murera aha Murera ibyo bimeze bite rero Murera cya mbere ejo ku munsi w'ejo baraba bari Nyanza baraba bari Nyanza ariko mu kwizihiza imyaka 125 umujyi wa Nyanza umaze ushinzwe uravuga uti na Rayon ni yacu nize rero mu byo mu byageze nabyo nayo tuyimurike nk'ibindi byacu n'ibindi byacu eh nkuko bamurika ibyo mu rukari nkuko bamurika ibindi bikorwa bitandukanye wenda biraho ngaho muri uwo mujyi wa Nyanza na Rayon Sports rero bayimurikamo nubwo yagiye guhahira Kigali yaje guhahira Kigali ubundi n'abaturage b'Inyanza bakagombye kuba batashye bagiye kwizihiza ibyo birori by'iwabo umunsi mukuru wabo wa Nyanza bahuse ni kuki mudatanga isa mwatashye mukajya kwizihiza Rutsindura mabombe mabombe murahanga Kigali mukora iki wagiye mukamenya iby'Inyanza ninde mu Nyanza ko ninde urya nawe nuba natake mwa bantu mukajya kubungabunga umujyi wanyu umujyi wanyu ko abuze abaturage babo abuze abaturage b'abantu baraje iyo maze guhaga karicupa kabwa ikipe iwacu sha Nyanza ati wacu Nyanza sha hari na rutagango ni umunyenyanza muri tagango watake ukajya kubungabunga umujyi wanyu wa Nyanza namwe bakamamurika reka n'abaturage babo bakabamurika nabo n'abantu babo ubwo rero Rayon Sports ika ubwo ngabo we amaze icyumweru kigiye kwinaga niwe umurika ibyo bikombe bya Rayon Sports agenda abereka abantu abereka n'ibindi bikorwa bitandukanye bya Rayon Sports igiye ifite niwe uri kubimurika urumva ikipe nyirizina rero yo twebwe kuko ibyo twivugira ni umupira izajyaho ku munsi w'ejo bakiri umukino nyuma ya saa sita gusa ariko ntabwo uzaba ari umukino ugize gute ushamaje cyane ushamaje umenye no kwinjira ari ubuntu turabaza neza umenya ari ubusabane n'ubusabane bwerekana imyaka kuko umutoza wa mukura twarabimbaje tse uriya mukino hari icyo ati popo ati uwo mukino ntacyo uzamfasha ati se wamfasha iki muri kiriya kibuga nka kiriya ati nyine ni ukugira ngo twishimane yabifashe nka festival ati ni ukugira ngo dushimishe yahise aduha urugero rw'umukino mukuru yigeze kujyamo ku Gisagara sinzi niba wibuka ati gusa yabishimishije ati iyo urebye ambiyanse y'abantu uriya wo ku Gisagara wari nka wawe sinzi wanyu Nyamirama niba hari umukino twebwe ikibuga cyacu cya Rukomo kiri ku isoko hari n'ikindi kibuga cy'ahantu nzi kiri kuri kabari kiri hagati y'amakabari abiri uruhande rwo hakurya n'uruhande rwo hakana ni amakabari ubwo rero iyo umupira wabaye abaturage serire ya kera segiteri yahuye n'iyindi hakurya no hakuna abantu babaga babukereye ukabona ibyishimo ni byinshi ni nk'uwo mukino mukuru yagiye gukina ku Gisagara n'uyu wa Rayon Sports ni nk'ibyo nyine ni ukwereka Rayon nyine ni ukwerekana Rayon namukura nk'ikipe ziri aho ngaho ariko ntabwo ari wa mukino wo kuvuga ngo zirakina zikotana ushobora no kwisanga amakipe agiye ashyiramo amajiniyoro ubwo rero ni umukino uzaba ku munsi w'ejo ariko abanyenyanza nimutahe mujye guherekeza n'ikipe yanyu munayirebe munayisengerega namwe baba muri abanyenyanza aho ngaho muba mu biryogo nimugende musubire iwanyu gakeya muzagaruke wenda ku cyumweru birori birangiye n'abandi bari ahantu hatandukanye mugende rwose ntabwo mbirukanye ariko uretse kuki mujyi wanyu wamurikwa cyangwa se wagaragara imyaka 125 mutariyo icyo kibazo ubundi ntuza ajya meya wawe n'intazi inda irazimye buri ibintu bitandukanye uragenda ukanashyiraho n'amabisi na komite azamaze Kigali mukavuga muti abaturage bo mu mujyi wa Nyanza bashaka kuza kwizihiza ibya Nyanza by'umujyi w'imyaka 120 amabisi arabasanga ahangaha amabisi arana Ivrine yawe ukanyaza akadufashaho gatoya wenda buriya muri tekinike kugira ngo turebe ko tubinoza ariko n'undasi ibyo muri igano twatangiye tubati iyi Rayon Sports ninde uzayo iraganahe ahazaza ha Rayon Sports ko hari mu gihirahiro bigashingira ku kirero cyane cyane bigashingira kuri iyi minsi ya nyuma
yamanda y'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports buriho isa nigaragaramo icyo nakwita icuraburindi. Siko bimeze iragaragaramo icuraburindi. Icya mbere nk'uko twakomeje kubigarukaho nyuma y'isezera ku kazi ry'uwo wari umunyamabanga wayo, hahise havumbukamo ibibazo by'uruhuri byagiye bigaragara ko waba umuzigo k'umuyobozi waba agiye kuyobora ikipe ya Rayon Sports. Ariko si uko bije nonaha, ahubwo byakomeje byari biriho ariko bigapfukiranwa cyangwa se ntibigaragare bitewe n'uko nyine ni Rayon Sports yarebwaga n'abantu bake. Burya mutangazaji ikintu kirebwa n'abantu bake, niyo mpamvu n'amabanga yize za amakipe atagira abafana adapfa kumenyekana, kuko ibintu biba biri mu iki biba biri mu muyobozi w'iyo kipe gusa. Iyi Rayon Sports nayo nubwo ndivuga ngo ni ikipe y'abafana, ariko bijyanye n'uko abakabaye bakorana na Fidèle muri komite executive bari bareguye Wayezu Jean Fidèle, hanyuma ashyiraho uwo munyamabanga twavugaga ndetse n'abandi bakurikirana ubuzima bw'umunsi bwa Rayon Sports bahembwa. Burya abantu bahembwa ni abantu wavuga uti uko byagenda kose perezida nyine ababayobora, hari ibyo batapfa gusohora, hari ibyo baherana hirya iyo ngiyo. Ariko si uko ibibazo bya Rayon Sports bije uyu munsi mu minsi cy'umweru, ni ibibazo wenda wavuga bishobora kuba bimaze igihe, sibyo? Ibyo rero byamara gututumba cyangwa se aho bigaragariye bikagaragara kandi ari mu gihe gikomeye cy'ikipe ya Rayon Sports itegura amatora, kuko manda izarangira mu kwa cumi twarabibabwiye ku itariki 24 ndetse bari baranatekereje ko amatora yaba kuri 26. Ariko nanone ukibaza ninde washobora kwikorera uwo muzigo uremereye? Ese ubundi ubu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports ubwo bwari bwagiyeho, ibyo bwashoboye gukemura nk'uko bakomeje kugenda babivuga na RGB n'abavuga ngo ngibi birahagije ku buryo umuntu wajyaho yabyubakiraho bikagira umusaruro, cyangwa n'ubundi ni ukubakira ku musenyi cyangwa no gutangira bundi bushya? Aha nibyo dukomeje kugenda twibazaho cyane. Yewe ni RGB Londansi isa hari inshingano yari yabwiye uwitwa Jean Fidèle, ubuyobozi buriho muri izo hari intego enye bari bashyize imbere mu miyoborere yabo igomba kuzaranga Rayon Sports. Ibyo nibyo byari biri imbere mbere yuko ubwo turi kwibukiranya ubuyobozi mujya kujyaho cyangwa se muri iyo mizo ya mbere. Intego bwari bwihaye muri iyi mana ni intego nke nk'uko wari ubivuze mbere yuko Londansi tugira, reka twumve umuyobozi wa Rayon Sports Jean Fidèle byari muri Assemblée Générale y'abafana ba Rayon Sports hashize imyaka ibiri ibaye. Urumva tujya abanyamahanga rero maze kuba abakinnyi batanu bemereye bavuga ati twishimiye ibyagezweho, ndetse anavuga ko izo ntego agomba kuzubahiriza izo nyeri, reka twumve uko yazivugaga maze mu kanya tuze nanone tujye ku ngingo nisesengure ndetse tuze no guhanahana ibitekerezo byanyu, niba ngombwa iyo telefone niba byanoze tuzayifungura hanyuma ibyo bitekerezo tubihererekanye hagamijwe kureba ngo ese ahazaza ha Rayon Sports hajya cyangwa se hajya mu biganza byande kugira ngo habeho Rayon Sports itunganye ba nyirayo bifuza. Reka rero mubanze twumve Jean Fidèle Uwayezu. Birarenganiye neza arabuze ngo rero ni Jean Fidèle Uwayezu tugishakisha ijwi mbere bugesera twarakinnye iradusura i Kigali twitsinda kimwe ubusa so murumva rero urugendo turimo. Ngeze ku kintu cya mikoro nubwo ntabitinzeho cyane mbere ntangira, ariko dutorwa hari intego twari twihaye nka komite, intego nke. Iya mbere kwari ukomeza kubaka ubumwe bw'abarezi. Nta cyiza nta gishimisha nko kubona tungana dutya twaje hano ngo dutekerereze Rayon Sports. Nta gishimisha nko kubona stade zuzuye abafana nk'uko bimeze muri iyi minsi. Nta gishimisha nko kubona hamwe twicara ubona uri kumwe n'abandi n'abagabo n'ababyeyi ari abayoboye Rayon Sports ari abayiba hafi mushyigikiye ikipe yanyu. Ibyo simbyigisha
murabizi iyo nta bumwe aho mwagera byo turabizi cyane cyane twebwe nk'abanyarwanda icya kabiri bashakaga gushaka ubushobozi murabizi rayon sport aho ikura ni mu mufuka wawe ni ku bibuga bakayitera inkunga uko bishoboye ariko ntibyagombye kuba bityo kuko kwiye gutekererezwa igashaka ahandi ubushobozi bwaba bwava Rayon Sports ni brande nini cyane nibyo twebwe turayikunda icyo twifuza kuyiha cyose ariko hari n'ahandi yakura ubushobozi bizashoboka ndaza kugenda mbivuga mu kanya ingingo ya gatatu twifuje intego ya gatatu ni ugushyiraho imiyoborere ubuyobozi bushingiye ku mategeko bushingiye kuri professionalisme wakwibaza impamvu Simba hirya na hano muri Tanzania Young African TP Mazembe izo nizo mu karere zigeze ku rundi rwego ntabwo ziturusha gutekereza ziturusha abakunzi benshi ntiziturusha ntiziturusha iki twebwe imiyoborere rero ishingiye ku mategeko ishingiye kuri accountability gusobanura ibyo ukora hakabaho audite hakabaho kujya inama hakabaho ibyo byose nicyo twifuje ikintu cya mbere twihutiye gukora ni ugushaka umunyamategeko utugira inama ari we Maitre Jean Damascene Kayitana wicaye hariya imbere niwe muntu wa mbere twashatse kugira ngo azadufashe kuko twagiye duhura n'ibibazo mwarabyumvaga imanza kubona abatoza nka bane batanu babarega abakinnyi kubera ko hari ibyemezo byagiye bifatwa bidashingiye ku mategeko Rayon Sports ni umuryango mugari umuryango munini ukorana n'izindi nzego zigendera ku mategeko gutanga akazi aho bakinnyi bose na staff icyitwa amategeko ni ikintu ubuyobozi ikintu turimo turwana nacyo kugira ngo n'abazadusimbura bazaze bafite aho bakomereza intego ya kane ni ukubaka gukomeza kubaka ikipe itsinda apana itsinda ni shampiyona y'u Rwanda itsinda no muri Afurika n'amahera nshimire abambanjirije mu buyobozi bwa Rayon Sports kuko yagiye iduha ibyishimo yagiye igera ahantu hakomeye yagiye itwara ibikombe ntabwo rero tugomba kurekeraho tugomba icyo kizi kugikomeza Rayon Sports yacu ikaba Rayon Sports yacu ngarutse rero mu gushaka ubushobozi nicyo nashakaga gutindaho leonidasi wamwumvishe perezida w'ikipe ya Rayon Sports umuryango nyine wa Rayon Sports icyo gihe ababwira intego bafite nyuma yuko bari bamaze kujya ku butegetsi bw'ikipe kujya ku buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports ibyo bitegetsi ndabikunda cyane yes twabyumvise rero ni ukuvuga ngo hari hashize igihe gitoya bagiye ku buyobozi hanyuma haba inteko rusange bakomeza gutangaza intego bari bihaye numvise ngo bari banazihaye buriya ariko na RGB kugira ngo bita kayite zigeze kubivuga ko hari intego bari babahaye izo ntego rero zikazibonye koko yajya aseka cyane bari zikagera kuri enye nk'uko yabivuze hari nyine buri wese ashobora kugenda bisesengura uko avuga ati ni ibi se byagezweho ibi ni ibi ni ibi se byagezweho haba ku cyo yahereyeho kijyanye n'icyarya cyane kijyanye n'ubumwe bw'abariyo bw'abariyo kugarura umwe bw'abariyo umureyo wese ugeze muri stade akaba yakwishimira n'undi kugwe ni kureba bayoboye Rayon Sports nabo yabagarutsemo avuga ati tubanye neza tuvuga ati twese turafatanya umugambi umwe tutanga ibitekerezo mu ikipe ya Rayon Sports ati murabona uburyo tuhari twicaye ahangaha uburyo twishimye ati murabona ko ari byiza cyane ubwari umwe bw'abariyo icyo ngicyo cyari icya kangahe gushaka amikoro ya Rayon Sports cyari cya kabiri urumva
cyo gushaka amikoro Rayon Sports kuganira n'abaterankunga ndetse n'abafani karabu kumiza gufasha ikipe ya Rayon Sports itanga ibyishimo. Icya gatatu cyari cyo gushyira imiyoborere ya Rayon Sports amategeko n'amategeko kugira ngo ikipe igire imiyoborere myiza ariko ntinakomeze kujya kwishata mu manza. Sibyo ibyo byose cyari icya gatatu. Icya kane rero cyari ukubaka ekipe umuntu wese atinya muri Afurika, kubaka ikipe itsinda mu Rwanda no muri Afurika nk'uko yayisanze. Leonidas, ibyo bintu bine ubifata ko byagenze gutyo? We mukunzi wacu utwumva, ibyo bintu bine Jean Fideli muri manda irimo kujya ku musozo byagezweho? Ibyo nibyo nakubwiye nti buri wese ashobora kubisesengura ukwe. Hari ibyo ushobora kwihamo intego cyane cyane bimwe muri ibyo ukamara n'imyaka 500 utarabigeraho, urumva? Ariko byanze kuze ntibibura ko ugomba kubyihamo intego. Reka mpere nko gukurikiza cy'ubumwe bw'abareyo. Ubumwe bw'abareyo cyangwa se ubumwe muri rusange ni process, urumva? Njya numva komisiyo Rwanda uhagarariye komisiyo, uretse komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge bajya bapima ikigereranyo bakakubwira ati na n'ubu niba avuga ngo ni 90 na kangahe, kugira ngo wemeze ko biri 100% ko wabigezeho byanagorana. Noneho byajya muri uyu mupira wacu w'amaguru, iyo uje byanze kunze hari abajya ku ruhande, igisigaye wowe ni ugukomeza ukayobora ukabakuruza intsinzi, intsinzi ikaba arizo bagaruka. Ariko kumbwira ko ngo abantu bari bukuyoboka 100% byo byagorana, aya ntabwo abantu kandi sinareba gusa sinu ku isi yose n'ubutegetsi ni APR itwara ibikombe n'abahoze turi oya ni basereri birimo nazwe noneho ikipe iba struggling ita gutwara igikombe byagorana. Ubwo iyo ngiyo rwose kuvuga ko ubumwe buri ariko navuga ngo bamwe na bamwe byagorana nabo tazanye hari n'abacitsemo kabiri bari bari inyuma. Reka nabo ntiwabazana uretse wazanye bakanga. Hari abantu bakunda kuba mu ishyamba byihoreye, cyangwa se utavuga rumwe wenda twavuga ati twazamwicaza tukamubaza se icyo kirango no muri reyo icyitwareyo icyo cyo noneho nicyo kigoye nabo yatakaje n'undasi nkakaba akanyarugabo kuko bashwanye na SG birangira batakaje. Ndi kuvuga muri rusange, sinavuga ngo yatakaje uyu n'uyu cyangwa se uyu n'uyu n'uyu. Ndi kuvuga ko ubumwe muri rusange kugira ngo abo bantu bose babariye cyangwa se bantu muri kumwe muri groupe mu kintu runaka kitari cy'abantu. Nani ubwo yasanze Rayon Sports ari we yasanze ubusanzwe bamwe mu mashyamba n'ubusanzwe nabo bamuvunyi bakiyiyobora ayo mashyamba y'abagamba abo ba Prosperi na muvunyi wasangaga nabo rimwe na rimwe nyine batumvikana. Iyo ntuzajyaho ntazagishobora kugira ngo dushake mugenzi wacu kugira ngo bikorohere, ntuzajyaho uri kumbwira ko yagishobora nawe ntiyagishobora. Ubu muvunyi agiyeho ni urugero tumureyo tuzi, nawe hari abahita bigira hirya undi nawe yajya, ibyo ntibyabura. Ahubwo igisigaye wowe nicyo nakubwiraga ngo turaza kukigeraho ubakuruza intsinzi. Komeza gukindi wihutire iminota ibyo tuguruka. Ikindi cya kabiri ni ikihe? Ni ikijyanye n'amikoro. Amikoro nabwo kugira ngo uzayagereho 100% ngo abantu bemeze ngo wayagezeho nabyo byagorana. Ariko ukurikije utudiri yagiye akora, utudiri yagiye akora n'uburyo yagiye arwana n'imanza akakemura ibibazo bimwe na bimwe na struggle zajyaga zibaho n'ibiki n'ibiki n'ibiki, wavuga ko yagerageje. Ikindi icyo cyari kirangiye nyine icy'imiyoborere n'amategeko. Imiyoborere n'amategeko cyo ntabwo byari we niko imiyoborere n'amategeko, ibyo nabyo biragoye kumbwira ko ntabwo byagezweho cyangwa nta nubwo biriho, uretse ko imiyoborere nanone ya Rayon Sports abantu bifuza nayo kumbwira ko ntuzajya ko bitagezweho. Nuko n'abagenzi be batangiranye imiyoborere baramucitse, n'uwo munyamategeko yatubwiraga byaragize icyo yagerageje ntabwo ni ukutaregwa mu manza. Ariko ni intwari no kuba abo bantu baragiye agasigara wenyine nikikwereka ko ari bumeza nk'una. None se niwe wabirukanye? Oya, abamwe bagiye muri Amerika, abandi bajya muri minisiteri, abandi bajya hehe? None se minisiteri yasanga irimo Kayisire? Oya, yirukanye Kayisire? Oya, none se niba yabonye imiyoborere? Abundi witwa Roje? Niba yabonye imikorere atari myiza? Abundi witwa Roje? Oya, byebona oya, ni imikorere ashobora gusanga ari byiza atari myiza? Abundi witwa Roje? Niba wabonye ngo wagiye muri Leta Zunze za Amerika? Niba wabonye muri Leta Zunze za Amerika gushaka ayo mahawu? None se niba kubasimbuza? Ah, basi, what? Keretse ahubwo ndavuga icyo kibazo. None? Asambure Jenerali niyo yagomba kubasimbuza. Yagomba kubabwira ati oya, ese ubitegura se? Abasimbuza se nabo bashyizeho? Mwihangane, mwihangane. Oya, ni ugomba kuvuga ati mfite intege nke, nabuze komite yanjye, ariko niba atari we
urumva kuri wa mabwe ati nabuze ingufu ni munyongere ingufu ariko yabona ko yakiracyemera ko atari wowe niwe aho marakari we wagiye muri amaso y'umuntu yatsunye wese siwe wenyine abandi ko bagiye bagenda bamereka niwe amwiruka kwaritsi na hari mu Rwanda nde ministeri yamuje kujya gukora muri sport none se mvusha kandi biramamujije kare wowe bamujyanye babizi ave byihorere hanyuma ikindi aha ikindi rero cyari cyagane cyari cyo kubaka ikipe itsinda ikipe itsinda nayo ufite mu mwaka 1500 ucyubaka ikipe wayiracyashaka nakumvije cyangwa mushimba n'ubwo ikipe imaze imyaka 3 cyangwa 4 none se niyo igikombe cy'amahoro kimwe hari n'abatakigira mu myaka 4 myaka 4 rwose bare mwishimiye igikombe cy'amahoro cya cyoko ari cyo kintu gikomeye president yagezeho niba ari kibatakishimira babonaga ibindi babikura hehe n'intumbero yari ihari kubera iki nicyo amahoro ahubwo n'intwari kuba yarakinoboyemo kandi akakinobora imbere ya mukeba ngibyo rero ibyo rero ndasi yemeza ubwo ariko muri rusange ukibaza ngo ese hamwe n'ibibazo bihari ngewe ubundi ikibazo cya Fidele ni kimwe mutangaza ikibazo yagize gikomeye kikamukomerera ni uko iyo Fidele yizeye umuntu amwimariramo ndetse rimwe na rimwe yanamuyobora no mu nzira itari y'amajyambere niba ariko ntabyita akaba yayiyoboka icyo nta kindi mvuga ni uwo witwa Patrick abantu bakomeje kumwereka ko Patrick ari ikibazo muri Rayon Sports akabirenza amatwi nanjye Fidele rwose mva njyewe inzira yari arimo sinkubeshye nubwo ntari ibyo bya Rayon Sports ntari umunyamuryango wa Rayon Sports ariko nabonaga nibuze ugereranyije n'uko amakipe yacu yubakitse yaraganaga mu nzira nziza haburaga utuntu duto duto tumwe na tumwe ngo agende ariko kubera ko yizeye Patrick reka murongo wa telefone dushake Jean Evode urumva aha reka turebe ko Jean Evode yabonetse uramushaka mu buryo bwa gakondo oya mu buryo bwa elektronike Jean Evode waramutse halo ntabwo biraringanira neza ubwo komeza ukorogoshure ariko uwo witwa Patrick njyewe nemeza ko kuri iyi ngoma nubwo wenda nta muntu ntamwere ijana ku ijana na Fidele ntiwaburamo ibitara byakocamye ariko yahuye n'umuntu yizeye akamwimariramo hanyuma nawe akavuga ati iyi Rayon niyanjye nshya reka nyifate nyigire inzu yanjye nikoreramo ibyo nishakiye burine nyawe kaza dufashe burine turebe ko Jean Evode tumubona yego urumva icyo kintu rero ariko nanone nk'uko nabo babivugaga nayo ni defo nyine umuyobozi yakagombye kumenya ngo ese uyu muntu nizeye urakora kontorora agira amakenga akenga ko namwimariyemo nkamuha uburenganzira bwose ntashobora kuzanyoherereza ikipe yanjye akaba yayohereza mu Rwabayanga cyangwa se ikagira icyerekezo ntifuzaga kandi narabitekerezaga kuko kugeza ubu ngubu mutangaza njyewe ku bijyanye n'izo ngingo enye hafi ya zose nta harimo ibyo yakoze ariko n'ibyo atakoze n'ubundi ariko nta wakora byose nk'uko nabivuga Jean Evode ngira ku murongo wa telefone rero ndasi ndumva twamubonye Jean Evode waramutse katwongeye turebe niba tumubona aha byaje ndumva byaringaniye naza leta bihuye Jean Evode waramutse alo mwaramutse Jean Evode cyangwa ni interineti yawe idogagira agenda biguru ntoki ntabwo nkanyemeza cyo se oya ntabwo interineti yanjye ifite telefone alo reka numvaga ubwo babihamagaraga byari biringaniye byari byaringaniye n'ubundi ariho reka turebe Jean Evode alo kanongere muhamagare numvire unda ngera ubiringanize ariko nyine icyo tugamije nyine ni ugukomeza kwibaza tutese Rayon Sports ubuyobozi bwayo buri kugenda bugana manda yabwo igenda igana ku musozo kandi bikaba bigaragara ko mu mpera zayo harimo icyo nakwita icuraburindi bimeze bite biranga se noneho bimeze bite wari uri kubikurikirana ubibona se kandi mukanya nanjye numvaga byari byamaze kujyamo uhise ubyica rero ntabwo ari ngewe nawe neverine se ubyica ntabwo ari wowe yabiringanije nawe neza ariko sinzi telefone yawe irashajirika ntabwo ari ugusaza irashaje ni yahindiye muri za 2000 na kangahe wayiguraga ugenda cyangwa
urinere kadongera dutabare ndabona cyaye wikoranabuhanga ryanje yongere abiringanize turi kureba ngo Rayon Sports ya hazaza numurage numurage ntago birakunda neza Jean Evode uratwumva allo ntago biranoga Rayon Sports ya hazaza numurage uraragwa umuyobozi umeze ute wakora iki kugira ngo ibyo Rayon Sports yifuze cyangwa ibyo bariyo bifuze katirumbe Jean Evode niba yabonetse noneho aho kera gakondo nirakora ndakurahiye ndabona nanjye tujya kuri gakondo kanongera nanjye ngerageze turebe gakondo ubwo rero turi kwibaza nyine bya Rayon Sports kuko benshi baravuga bati uko byagenda kose amakuru agenda yivamo arerekeza aragaragaza ko ibibazo cyane cyane bishingiye ku mikoro allo yes je vote uratwumva yes turakwakiriye muri yego turaho turakwakiriye muri Sibo Sports turashima Imana wari urimo kudukurikirana nawe duha ibitekerezo bitandukanye turi mu by'umweru byo kwibaza kuko ntibizashira nejo kugeza igihe tuzabona ubuyobozi bwa Rayon Sports bugiyeho kandi abariyo bifuza ndetse bubakorera ibyo bifuza turi mu by'umweru byo kwibaza ngo ese ahazaza ha Rayon Sports uko bigaragara ko mu minsi ya nyuma y'ubu buyobozi buriho bisa naho harimo icyo nakwita icuraburindi kandi burya mu mpera za manda z'ubuyobozi runaka bwa institution runaka kenshi bakunze kuba biyandayanda bakagira ibyo bakora kugira ngo rimwe na rimwe niba banifuza kugaruka abazabatora babagirira icyizere tukibaza tuti ahazaza ha Rayon Sports nyuma y'iri curaburindi rye mu mpera ya manda haragenda gute muri rusange wowe ubona Rayon Sports ishize n'iyo hazaza urabihuza ute kugira ngo abariyo bazabonere ibyo bifuza umva rero ibintu bya Rayon Sports dore mumaze iminsi mubiganiraho natwe mu mafani club tubamo usanga ari byo turi kuganiraho twibaza ariko ikibazo cya mbere dushobora kwibaza ni uko n'abantu badesigninze cyangwa se batoye komite hari ikintu birengagije ari nacyo kintu kiri kutugonga ibi bibazo biri kuza mu ntangiriro za shampiyona ubundi iyo biza kuba byiza ibi bintu byari kuba byaraje shampiyona itaratangira ubu ngubu urabona ko ikipe nibwo igitangira ubundi urabizi shampiyona yo mu Rwanda abantu benshi bayitwara mu minsi ya mbere yutabonye amanota shampiyona igitangira ubundi uba wasigaye none dufite ibibazo ahubwo shampiyona itaratangira njyewe rero ibibazo bya Rayon Sports ni ibibazo bimaze igihe ibibazo bimaze imyaka ine n'ubundi ubona ko nubwo wenda bya komite igihe imeze nk'aho igiye gukemura ibibazo ariko hari ibibazo bimwe byakemutse ariko hari ibitarakemutse mu nda nibyo byangombwa bikidukurikirana urabona ko imyaka ishize abantu na n'ubu tukiri mu tukibaza Rayon Sports y'ejo hazaza bimeze bite njyewe ari naho hantu mbona ese ari naho hantu nibaza cyangwa se nkana burya RGB na minisiteri ya siporo njyewe nigeze kwibaza icyo ndavuga ubundi iyo baza kuzamo nko gukora survey bagushakashaka abantu mu mafani crebe ya Rayon Sports nyine kugira ngo bibaze bati bavuge bati ariko si ikibazo cya Rayon Sports kuko twaragikemuye bakohereza nk'abantu mu mafani crebe bakareba ibindi abafana tuganira kuko njyewe mbona ibibazo bya Rayon Sports ntabwo byigeze bikemuka pe njyewe ndabivuga nk'umurebo wo muri fani crebe usanga n'amafani crebe ntabwo twacitsemo ibice nyine ntabwo abantu twumva ibintu kimwe njye ndibaza ubundi iyo baza kohereza nk'abantu mu mafani crebe bakavuga bati reka tugere dukurikirane turebe bino bintu kuko niba kino kibazo cyarakemutse so njye rero mbona rwose imyaka ine ishize ibibazo byakemutse mbona byakemutse ku kigero nk'icya 30% ntabwo ikibazo kigeze gikemuka kuko reka mbabwire rero nida umusaruro
umusaruro w'ibibazo wo kugaragara uburyo umusaruro w'ikipe ugaragara mu kibuga. Njyewe mufana Rayon Sports nta kindi kintu tuyikuramo n'ibyishimo. Rayon Sports ntabwo dushoramo ngo tuzagabane inyungu. Rayon Sports dukuramo ibyishimo. Igihe rero mufana atari kubona ibyishimo, burya ibindi bintu byose wakora ni ukuri. Nibyo bigaragara nyine ko nta feedback nzima mufana yigeze abona. So njyewe rero ni ukuri ntabwo nababeshya. Ibibazo bya Rayon Sports byigeze bikemuka. Ari naho hantu njyewe nibaza, ari naho hantu nsaba. Njyewe ikintu cyifuzo cyane nibyo tuganiraho. Ikibazo Rayon Sports ifite cyane ni sitati, iriya sitati bakoze. Ni ukuri iriya sitati bakoze bazongere bayisuzume, iriya sitati ntabwo ikwiriye ikipe y'abafana. Sitati ikumira abafana bamwe, urwego rumwe rw'abafana mu mupira, ahantu mu mupira ku isi abafana bakumirwa ku kintu cyabo. Iyi ni ikipe y'abafana. Bazongere babyigeho babirebe sitati ya Rayon Sports. Arenga ni naho Sadate yaciye muri umwe bari abantu bariya bayoboraga Rayon Sports mbere. Koko nk'umuntu wari uzi arakurikirana asanga Rayon Sports mu rwego rw'amategeko nta hantu yari iri. So bazongere bicare iriya sitati kwanza ibanze ivugururwa. Njyewe nicyo kintu nsaba cya mbere, iriya sitati itaravugururwa n'undi muyobozi wese waza, iriya sitati rwose idizayininze kuriya igaragaza ko hari urwego rumwe rudakwiye kuba muri Rayon Sports kandi yari ikipe y'abafana. Icya mbere ntushobora, reka mbahe urugero, ntushobora kwirukana mu cyangwa ugacinya n'ibikombe bahaye Rayon Sports. Burya iyo ushyize muvunyi ku ruhande haraba ntushobora kumukura mu bantu n'ibintu aba yarakoze ari perezida. Ntushobora kuvuga ngo wibagize abantu ugacinya n'ibintu aba yarakoze. Igihe cyose leta bimeze neza hari abantu bazagaruka mu mitwe yacu bibaza bageze gute. So nicyo kibazo rero njyewe mbona cya mbere dufite, iriya sitati rwose yongere yicarweho bayirebe bayivugurure. Hanyuma nicyo cyifuzo cyane cya mbere njyewe nasaba. Ikavugururwa hagamijwe kugarura abo bantu, babagarura mu buhe buryo, bitwa gute ese, kugira ngo wenda hatorwe n'ubwo buyobozi bujye ku murongo hacengewe kuri iyo sitati, byakorwa bite mu mitekerereze yawe? Iyo sitati wenda iby'ingenzi byatuma Rayon Sports noneho yitorera abayobozi yifuza, cyangwa se hakorwa ibyifuzwa byaba ibihe muri iyo sitati wumva wenda byagenderwaho cyane bishingirwaho by'ingenzi? Leonida, njyewe ndabyibuka amatora ya nyiri mu Rwanda, amatora ya nyuma yakurikiwe na manda ya Sadate. Ntabwo Rayon Sports njyewe ntekereza ko yigize igira ibibazo mu miyoborere mbere. Njyewe ndabyibuka Gacinya hagize kubaho intambara ya iyo bitaga ngo ni komite y'umuryango Gacinya na komite y'abasaza y'umuryango y'umuryango yari iyobowe na Kimenyi. Ariko ndabyibuka icyo gihe Gacinya ntabwo byamubujije gutwara igikombe. Hari izo ntambara ariko Rayon Sports igatsinda. Kuko ndabyibuka ko shampiyona irangiye Gacinya yari yatwaye twatwaye igikombe kandi ariwe perezida. Duhurira Alpha Palace Kicukiro, so uri kuvuga wenda hotel nta kibazo nta kibazo, ariko ndabyuka ariho twahuriye. Niho twahuriye icyo gihe bameze nk'aho bari gushaka kunga komite y'abasaza na komite y'abari y'umuryango ni ya FC. Manda ya Gacinya yari irangiye, Gacinya yatwaye igikombe, shampiyona yari yabaye. Urumva ukuntu ibintu byari bimeze. Ariko ndabyibuka yaricaye, bari bamutoye nka perezida, Muvunyi aba vice perezida, ariko arangije aravuga ati sinshobora kuba perezida wa Rayon Sports Muvunyi ari hano. Icyo gihe aba perezida, Muvunyi aba perezida, Gacinya aba vice perezida. Ntabwo Rayon Sports yabayeho abantu n'ibibazo byabaho bakicara bakamenya uburyo babikemura hamwe, bikaba byari bimeze nk'ikintu cy'umuryango. Ariko aho haziyemo biriya bibazo byose birenga urwego rwa Rayon Sports bijya mu yindi. Njyewe rero ikintu icyo ndi kuvuga ngo sitati ivugururwe, Rayon Sports ubundi yagakwiye kuba ifite umunyamategeko. Reka ngo nk'urugero, nk'ubu Ritahada amaze almost imyaka ibiri n'igice ayobora Rayon Sports wenyine. Uramutse ugiye muri sitati ukareba icyo sitati ivuga, wanasanga iyi komite ya Ritahada yari kuba yarasheshwe mu buryo butaziguye, kuko yayoboraga ikipe wenyine, ikipe idafite vice perezida wa mbere n'uwa kabiri.
tafite umunyamategeko ubwo urungu ubundi komite iriho cyo ni kibazo kwe kwibaza none vode hari urwego rukuru yego komeza ntacyo ndoinda kubaza nyuma komeza umva urwego ndoni da icyo ndikubwira ubundi bitu buryo byakozwemo ritaga afite uburyo yaje bazongere basubireyo mu buryo bwiza bicare bareba bavuge bati kuko gitadi nawe atanga raporo y'ukuri nk'uko yabibonye ubundi bicare basubize ikipe mu bantu nyine mu bantu bafana turi kuvuga ngo iki gice nikigireyo mu mupira w'amaguru n'ukuri nta hantu hataba fair play nta hantu hataba kubabarira n'abantu baba bakoze amakosa ameze gute njyewe ni ikipe y'abafana ariko ikipe y'abafana bivuze ko abantu bose bakwiye kuyibona ariko iyo ufashe igice kimwe wowe ukanafata cya gice cyakoze ibirwe bari abantu twabafataga nk'abantu bafite ijambo nk'abantu bafite ibintu bakoze ni ukuvuga ngo iyo ufashe umuvunyi ukamushyira ku ruhande hari igice kinini cy'abafana nabo bagenda bamukurikiye none jean evode ko birasa naho n'ubundi ikipe yageze hari umuyobozi wayo navuga nti ikibazo n'ubundi ko kiri busubire inyuma kigagaruka kuri abo bayobozi cyane cyane wenda muvunyi ndetse na reka mvuge wenda muvunyi na sadati kuko muvunyi bavuga ati niwe wazanye sadati ahubwo uru rwego rwa rgb ndetse na retayadi bakaba baraje kuvuga bati reka yaba uyu sadati na muvunyi n'abo basaza bari gushwanashwana reka aho kugira ngo boreke rayon sport reka twongere ahubwo tuyikure mu rwobo n'ubundi biri bugaruke kwa muvunyi bisa naho byereke kuko niwe wazanye sadati sadati nawe atuma rgb za muri rayon sport kandi mbere mwarabyikemuriraga ubwo ibibazo n'ubundi ntibiri buterwe na n'abariye ubwabo ntibyatewe n'abariye ubwabo ariko imyaka ine numva yari idakwiye kuba ihagije kuba yari imaze yari kuba yaragaragaje ko noneho bya bintu byari byaravuzwe na bya bintu byari byarabatangije reka twebwe none se wenda ibibazo byabaye hariya hejuru byari muri bariya abantu b'ibisi binini reka tubivuge gusa twebwe abafana bo hasi nta kibazo twari dufite urumva niyo mpamvu mvuga ni iyi myaka ine niho mwe bavuga ngo ngo inzovu zirwaniye ngo ibyatsi nibyo biharenganira yego ariko bari abantu bafite no ku wenda bashobora kuba bashobora no gupfa n'ibintu biri pasono ariko twebwe ugasanga ikipe biyigendeyemo yirenganiyemo icyo tuvuga ni iki icyo tuvuga imyaka ine nkeka ko yari kubirangije ibihagije yari kuba yapfuye kuba yaragaragaje ko ibibazo byavuzwe investigations zakozwe biriya bintu nta hantu byari biri biriya bintu ari ibintu byagiye bimwe na bimwe bikaba biba created kugira ngo bamwe bigizweyo nyine bajye ku ruhande njye nicyo nkeka ko cyabakwiye kuba imyaka yari kubihagije kugira ngo yongere igarure abantu ku murongo yongere igarure abantu rayon sport ni ubumwe leonida rayon sport reka mubwire ntabwo ushobora kunyumvisha ukuntu mu rwanda ushobora guhangana na APR kuno kwa rayon sport ntabwo bishoboka rwose rayon sport yamye ari ubumwe bw'abariyo mu gihe abariyo badashyize hamwe nta kintu reka juvenali wa kiyovu ntiyahatanye agahatana ari umwe igikombe kikamunanira ari umwe ushobora guhatana uri umwe ngo uzatware igikombe umupira wo mu rwanda abantu bawuzi baba wuzi ni ukuvuga ngo rgb ni ukuvuga ngo rgb ariko noneho hata iyo uvuga ariko by'umwe na perezida wa rayon akizamo avuga ko azakora icyo bita ubumwe bw'abariyo urumva wenda ntabwo yagezweho sibyo hari gushaka amikoro ya rayon sport muri ibyo bine yavugaga ntayagezweho hari ukubaka ikipe ikomeye itsinda ntabwo byagezweho wenda no kubaka amategeko n'imiyoborere ya rayon sport ubundi kimwe mu kintu cyatumye retayadi binamugora ni ikintu cyo kudashyira hamwe cy'ubumwe bw'abare kuko ni ukuvuga ngo iyo aza kuba yaregereye iyo aza kuba byaramukundiye njyewe mbona leta yari yarakomeje kugendera ku myumvire navuga ngo yiriya komite ya sadati kuko niyo ureba abantu bamuba hafi niyo ba bantu bari bari muri ya komite ya sadati iyo ukurikiye neza ukareba niba ngo yagenze kugenda mu mujyo wa sadati yakoreragamo niba ko ari nabo bantu bakomeje yakomeje kugendera muri uwo mujyo n'ubundi w'uruhande rumwe w'uruhande rwa sadati noneho bituma urumva bari abantu bari bafite iriya myumvire n'ubundi n'uko bari baje bavuga ngo bakeneye impinduramatwara ngo reyo ngo abantu barayibibye ngo iyoborwa n'abantu bamwe noneho nawe agendera muri uwo mujyo yisanga n'ubundi cya gice n'ubundi
ubundi mbere kitumvikanaga n'ubundi cyari cyajemo amakimbirane n'ubundi aricyo gikomeje kuba ku ruhande hiryirya akigizayo ariko Jean Evode nawe yaragoye mu mutego wo kugendera mu ariko nawe ashobora kukubwira ati Sadati yakomeje kwigaragaza muri hafi ya Rayon Sports kuruta abo bandi bo bakomeje gusa naho nabo bigiyeyo niba aragiye wenda muha miliyoni zo gukemura ibibazo runaka abandi bo bakavuga bati sinajyana amafaranga yanjye wenda hakiri Sadati yakira uwamujeho cyangwa se uwamwegera uwakomeje.